Bene data, inshuti zo muri Kristo Yesu badukurikirana kuri uyu murongo wa Masomo TV, aho muherereye mu mfuruka z'isi uko ari zine. Twongeye kandi kubabwira ngo Imana ishimwe kandi tubahaye ikaze kugira ngo tubane mu ijambo ry'Imana tugiye kuganira namwe. Iryo jambo turarisoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, ibice 16 umurongo w'13. Haravuga ngo nuko Yesu aja mu gihugu cy'i Kayisariya ya Filipo, abaza abigishwa be ati, abantu bagira ngo umwana w'umuntu ndinde? Baramusubiza bati, bamwe bagira ngo uri Yohana umubatiza, abandi ngo uri Eliya, abandi ngo uri Yeremiya, cyangwa ngo uri umwe wo mu bahanuzi. Arababaza ati, ariko mwebwe ubwanyu mugira ngo ndinde? Simoni Petero aramusubiza ati, uri Kristo umwana w'Imana ihoraho. Yesu aramusubiza ati, urahirwa Simoni wa Yona, kuko umubiri n'amaraso atari byo byabiguhishuriye, ahubwo ni Data wo mu ijuru. Nanje ndakubwira nti, uri Petero, kandi nzubaka itorero ryanje kuri urwo rutare, kandi amarembo y'ikuzimu ntazarishobora. Nzaguha imfunguzo z'ubwami bwo mu ijuru, kandi icyo uzahambira mu isi kizaba gihambiriwe no mu ijuru, n'icyo uzahambura mu isi kizaba gihambuwe no mu ijuru. Amena. Aya magambo niyo twakeneye ko tuganira namwe abari kutwumva. Icyo tugiye kuganira, turaganira itorero rya Kristo, kandi tubwirane ko na nyiraryo arihagazemo. Nubwo amarembo y'ikuzimu yakinguka, ntabwo azarishobora, kuko nyiri torero aririmo. Reka mbahumurize ko Kristo nyiri torero n'uyu munsi aryicayemo. Imana ibaha umugisha, Imana ibafashe bene data aho muri hirya no hino muri kunumva. Aya magambo ngiye kuyavuga bitewe n'ukumva abantu hirya no hino bari mu kugira ubwoba, ariko ndashaka kubamara ubwoba mbabwira ko Kristo nyiri torero n'uyu munsi arihagazemo. Reka mbabwire ko kubera gukunda itorero kwa Kristo kwatumye ahinduka umuntu, yambara umubiri, agaruka aza hano mu isi kugira ngo aze kuricungura. Amagambo dusomye hano mu butumwa bwiza bwa Matayo ni amagambo umwami Yesu, cyangwa se ni ikibazo umwami Yesu yabajije abigishwa be. Bari bagiranye iminsi, bari bagiranye igihe kitari kirekire kandi kitari kigufi, kuko Yesu n'abigishwa be babanye imyaka 3. Umunsi umwe ngo bari mu nzira baje Kayisariya ya Filipo, ashaka kugira ngo amenye ko bamenye uwo ari we. Arababaza ati, ariko se bene data, aho muzenguruka hirya no hino muri mukumva bavuga ko umwana w'umuntu ari nde? Baramusubiza bati, aho turi mu kunyura no hirya nuko twumva bakwita Yohana umubatiza, abandi bakakwita Eliya, ndetse abandi bakakwita Yeremiya, abandi bakavuga ngo uri umwe wo mu bahanuzi. Nawe arababaza ngo, ese abo ko bavuga uko, mwebwe ubwanyu munita nde? Simoni Petero aramusubiza ati, tuzi ko uri Kristo umwana w'Imana ihoraho. Aramubwira ngo, urahiriwe Simoni wa Yona, kuko umubiri n'amaraso atari byo byabikuhishuriye, ahubwo ni Data wo mu ijuru wakumpishuriye. Nanje ndakubwiye nti, uri Petero, kandi kuri urwo rutare nzubakaho itorero, amarembo y'ikuzimu ntazarishobora. Reka mbabwire bene data, amarembo y'ikuzimu ntazashobora itorero. Itorero rya Kristo n'uyu munsi nyiraryo arihagazemo, aririmo. Nimuza gusoma mu byahishuriwe Yohana igice cya mbere umurongo w'9,
ugakomeza ugasoma iyo mirongo. Yohana ngo hari ku munsi w'umwami yumva ijwi nyuma yiwe rimeze nk'iry'impanda, ngo ahindukiye kuryumva no kurireba abona ibitereko by'amatabaza 7 by'izahabu, kandi ngo hagati y'ibyo bitereko by'amatabaza abonamo umuntu wambaye ikanzu ryika ku birenge arikenyeje umushumi w'izahabu cyangwa se umukandara w'izahabu, amaso ye asa n'ibirimi by'umuriro, umusatsi we usa n'umuringa w'umuteke watunganyijwe n'umuriro wo mu ruganda. Yohana ngo amubonye atyo amwikubita imbere nk'upfuye, undi amurambikaho ikiganza cy'iburyo aramubwira ngo humura Yohana, witinya, ni jewe wa wundi, icyakora nari narapfuye ariko kandi dore ndiho, ubundi mfite imfunguzo z'urupfu n'iz'ikuzimu. Imana ibakomeze bene data. Yohana yahishuriwe ibyo bitereko by'amatabaza n'itorero rya Kristo n'uyu munsi arihagazemo. Yaravuze ngo nzaryubaka ku rutare, amarembo y'ikuzimu ntazarishobora. Intambara zizakomeza zibeho ariko ntizashobora itorero. Imana idufashe, Imana ibahe umugisha. Biravuga ngo niyo yadushizeho ikimenyetso cy'umwuka wera. Dufite ikimenyetso cy'umwuka wera. Niba ufite ikimenyetso cy'umwuka wera, ufite ubwoba bw'iki? Uze gusoma hariya mu butumwa bwiza bwa Mariko biriya bice 16 umurongo w'15. Umwami Yesu yabwiye abigishwa be, arababwira ngo nahawe ubutware mu ijuru no mu isi, kandi arababwira ngo mugende muhindura abantu bose bo mu isi kuba bigishwa banje. Ubundi aravuga ngo uzizera wese azakizwa, ariko utazizera azacirwaho iteka. Arongera aravuga ngo dore ibitangaza bizagendana n'abizera, bazarambika ibiganza ku barwayi bakire, abadayimoni bahunge, kandi nibanywa icica ntacyo kizabatwara. Imana igufashe mwene data. Niba uri muri Kristo, niko bivuga ngo abari muri Kristo nta teka bazacirwaho. Niba uri muri Kristo ufite ubwoba bw'iki? Niba uri muri Kristo ufite ubwoba bw'iki? Tekana. Uze gusoma mu rwandiko rw'Abaroma ibice 14 umurongo wa 7. Haravuga ngo nta muntu muri twebwe uriho kubwe, kandi ntawe uzupfa kubwe, kandi niba turiho kubw'Imana, kandi niba dupfa turi ab'Imana, kandi ngo icyatumye umwami Yesu apfa akazuka ngo yabitewe no kugira ngo abe umwami w'abazima n'abapfuye. Nimuhumure mwitinya niba uri muri Kristo. Kristo nyiri torero arihagazemo. Ntabwo yokwemerera ko Satani arwanye torero ngo arineshe. Kandi reka mbabwire, imidugararo n'imihindagano itera ubwoba yo ntizabura kubaho. Hariya mu rwandiko rw'Abitesalonike ba 2 igice cya 2 haravuga ngo amayoberane y'ubugome ntazabura kubaho. Ngo ariko uwo mugome ntazahishurwa, ngo keretse ikimubuza nigikurwaho, ngo niho uwo mugome azahishurwa. Reka mbabwire ko imihindagano y'intambara ihiga itorero iritoteza yatangiye umunsi Kristo azamuka. Satani yamwishe itekereza kuko ari ukugira ngo arimbuke, ariko mu rupfu rwiwe habaye kuneshwa kwa Satani. Nyuma ya Kristo itorero ryaratotejwe. Stefano wa mbere niwe watewe amabuye arapfa. Icyo gihe itorero ryakomeje kurwanwa kugeza n'uyu munsi rizakomeza rirwanwe. Ariko uriya mugome urihagaze inyuma ntazahishurwa ngo ashinge intebe yiwe hano ku isi, keretse ubwo tuzaba tumaze kuzamuka. Cyakora Bibiliya yatubwira ngo nimwumva ibyo byose bibaye, ngo mwebwe muzubura amaso yanyu murebe ku ijuru, ngo kuzaba ari ukuramukwa ku isi, ngo nanje nzaba mpagurutse ngeze ku rugi. Ibi ngibi biri kuba hirya no hino, ibyo ni bitubwira ko ari ukuramukwa ku isi. Ni ukuramukwa, ni ibise by'isi, turashaka kuyivaho, tuzayisiga umunsi umwe itorero rizazamuka. N'uyu munsi Kristo nyiri torero aryubatseho. Uru rutare Petero yavuze ni Kristo.
yaramubwiye ngo mu gihe umenye kuko ari njyewe Kristo ukaba umenye, nziyubakaho itorero. Itorero ryubatswe kuri Kristo, amarembo y'ikuzimu ntazarisenya, nimuhumure. Mu rwandiko rw'Abikorinto ba kabiri ba mbere nako ibice 3:10, Pawulo yanditse avuga ngo kumwubakisha mukuru w'ubwenge, aravuga ngo nashizeho urufatiro ngo kugira ngo abandi bubake. Ariko aragaruka aravuga ngo nta rundi rufatiro nashizeho keretse urwashizweho ni Kristo. Ariko aravuga ngo umuntu yirinde uko yubaka kuri urwo rufatiro. Aravuga ngo bamwe bazubakisha ifeza n'izahabu n'amabuye y'igiciro, abandi ngo bazubakisha ibyatsi n'ibiti n'ibikenyeri, ngo ariko iyo mirimo yose izaca mu muriro. Wubakishije iki mwene data? Ufite ubwoba bw'iki niba uri muri Yesu? Muririmbyi yaravuze ngo niba uri muri Yesu neza gumamwo, niba uri muri Kristo amarembo y'ikuzimu ntaca azatwara itorero. Kandi iyo dusengera itorero, abantu benshi bazabagira ngo itorero ni ziriya nzu dusengeramo. Ziriya nzu dusengeramo ni insengero nke zo gusengerwamo, ariko si ryo torero. Itorero rya Kristo ni wowe. Uze gusoma mu rwandiko rw'Abikorinto ba mbere biriya bice 3:16 n'ibice 6:19, haravuga ngo mbese ntimuzi ko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka uri muri mwe, ngo kandi ntituri abacu ngo twigenge, ngo kuko twaguzwe igiciro, ngo nuko bitume imibiri yacu ihimbaza Imana. Ubundi muririmbyi yaravuze ngo nabaye urusengero rwera tuwemwo n'umwuka w'Imana, sigaye nyoborwa na Yesu mu nzira y'isezerano. Niba ufite umwuka wera akaba ari muri wewe, ukaza wumva umwuka kurimo, ufite ubwoba bwo gutinya iki? Imana ibagirire neza, Imana ibafashe. Nimuhumure bene data, nimuhumure. Biriya bavuga ngo ziriya ndwara ngo ruya rukingo, inkingo zihoraho. Inkingo zihoraho, indwara iyo zateye bakingira abantu, abana babakingira iseru kugira ngo iriya ndwara itazabafata. Ariko kandi nubwo hobamwo izindi mpamvu, niba amaraso ya Kristo akurimo, niba amaraso ya Kristo akurimo, Imana igufashe mwene data, ntacyo uzaba. Hariho umuririmbyi waririmbye mu ndirimbo zo gushimisha, mu ndirimbo z'ibihimbano. Uwo muririmbyi yaranejeje cyane. Yararirimbye aravuga ngo niba uri muri Yesu neza ukabuze kurimo, ngo habe na bya bihuru baguhereza, birya bihuru baguhereza ngo ni uburozi. Imana ngo izibihindura, Imana ngo izibihindura umuti wo kukuvura inzoka za amibe. Kandi ngo babandi barara bacuragura bazenguruka hirya ngo barakuroga, Imana ngo izibahindura abazamu bakurinde utazahemba. Muhumure, Kristo nyiri itorero aririmo. Keretse ko umutima wawe niba hari icyo kurega, kuko biravuga ngo niba imitima yacu itaducira urubanza turatinyuka imbere y'Imana. Ariko umutima wawe niba ufite icyo kurega, ubwo rero ikindi wotinya niki? Niba umutima wawe ukurega, niba ubeshya, ukiba, ugasambana, ibyo byose ibyo ni ibimenyetso. Abantu benshi bazabagira ngo antikristo, ngo ni uwundi. Reka mbabwire, hano mu isi hariho abakozi babiri. Hariho abakozi bakorera Kristo, hari n'abakozi bakorera Satani, kandi aba bose baraterana. Ubundi reka mbabwire kurya mu itorero hazamwe abantu b'uburyo butatu. Haza abaje gukora n'abaje gukorerwa, hakaza n'abaje kugerageza bariya baje gukora iyo mirimo. Abo bose barahari. Nibyo Yesu yavuze ngo nimureke amasaka akurane n'urukungu, kandi ngo umunsi w'imperuka bazaza batoranya amasaka mu rukungu, naho urukungu barutwikisha umuriro w'iteka ryose. Niba uri isaka ryiza, humura mwene data, Kristo nyiri itorero arariruzi. Kandi Yohana yavuze amagambo gutya ngo uwabyawe n'Imana ngo amenywa nayo, kandi Imana izimurinda umubi ntamukoreho. Iyo tumaze kubyara umwana wacu, dushaka umurezi wo kumuturerera.
kandi ntawe uzawemerera ko umwana wiwe indwara imugeraho n'uko umwanzi amutera. Reka mbabwire kuko Kristo nyir'itorero n'uyu munsi ararirubuza ararifite, kuko yavuze ngo intama zanje nzifite mu kuboko kwanje, kandi data wazimpaye araruta bose, kandi ntawe uzazivuvunura mu kuboko kwanje. Niba uri muri Yesu mwene data ufite ubwoba bw'iki? Imana ibagirire neza, Imana ibaha umugisha. Reka mbabwire ko Kristo nyir'itorero n'uyu munsi arihagazemwo kandi yaryiyubatseho, amarembo y'ikuzimu ntazarishobora. Imana ibaha umugisha, Imana ibagirire neza. Reka mbabwire wa munsi uriya mwami wa Babuloni witwa Nebukadinezari amaze gucana umuriro, abwira abantu ngo abantu bose bubarare bamuramye, baramye ikigirwamana yari yashinze. Ariko barya abasore batatu, Meshake na Shadrake na Abedenego, banga kubikora. Arababaza ati se ni izihe mbaraga zibasha kubakiza amaboko yanje? Icyo bamusubije niki? Baramubwiye ngo Imana yacu dukorera ishobora kudukiza, kandi naho itadukiza ntabwo tworamye igishushanyo cyawe. Ngo bamujugunye mu muriro, babajugunye mu muriro ntibashya. Reka mbabwire icyatumye badashya, nuko banze kurya bya biryo bizira no kunywa bya binyobwa bizira. Iyo baza kunywa bya biryo bizira no kunywa bya binyobwa, umuriro uba warabatwitse. Habe na Daniyeli umunsi bamujugunya mu rwobo rw'intare, nta kende cyamukijije nuko yanze kurya bya biryo bizira. Muzasome igitabo cya Daniyeli igice cya mbere umurongo w'8, biravuga ngo Daniyeli yanze kurya ibyo kurya bizira, yanze kunywa ibinyobwa bizira. Reka mbabwire bene data, hano mu isi turi hariho ibyo twemerewe kurya, hariho ibyo twemerewe kunywa, hari ibyo twemerewe kuvuga, hari ibyo tutemerewe kuvuga, hari uko twemerewe kugenda nuko tutemerewe kugenda, hari uko twemerewe gukora n'ibyo tutemerewe gukora. Mumenye kuko tuziririjwe, turi abashitsi n'abimukira hano mu isi si iwacu. Ariko umuntu urya biriya bitaribwa kabinywa, ibyo bindi atinya arabitinyira iki kandi ari umukozi wabyo. Imana ibahumurize, Imana ibakomeze. Nimukomere bene data, Kristo nyir'itorero n'uyu munsi arihagazemwo. Imiryango y'ikuzimu ntakizaritwara, kandi iryo torero ni wowe. Ntabwo itorero ari iriya nzu, ni wowe torero. Muririmbyi yaravuze ngo nje ndi umukirisitu, mu bintu byose nzageze kugupfa. Nje ndi umukirisitu naho igihugu cyose cyonseka, nubwo abandi bose bavamwo, uzakomeze uba umukirisitu. Imana ibahumurize, Imana ibakomeze. Aya niyo magambo nari nshatse guhumurizamwo bene data bari hirya no hino badukurikiye kuri uyu murongo wa Masomo TV, mbabwira ngo nimuhumure. Kristo nyir'itorero n'uyu munsi arihagazemwo kandi aribereye maso. Ntiyakwemera ko umwanzi aryishima hejuru, ntibishoboka. Ntibishoboka, aribereye maso, kuko biravuga ngo uzarikoraho ngo azaba mukozemo mbone y'ijisho. Reka mbabwire uriya mugabo Sawuli ubwo yahagurukijwe no kugira ngo arirwanye, mu byakozwe n'intumwa kiriya gice cy'9, ahaguruka aje i Damasiko ngo akurikiye abizera, ngo ariko aje kugera mu nzira umwami Yesu aramubaza ngo undenganyiriza iki? Aramubwira ngo biragukomereye gutera imigeri ku mihunda. Nimuhumure, Kristo nyir'itorero ararifite mu kuboko. Niba uri muri Kristo humura, tekana, wigira ubwoba. Biriya bivugwa ntacyo bizagutwara. Imana ibakomeze, Imana ibahumurize, kuko nyir'itorero n'uyu munsi arihagazemwo, arifite mu kuboko. Imana ibaha umugisha. Aya niyo magambo nari nshatse kubabwira muri uyu mwanya, kugira ngo mukomere kandi mukomeze n'abandi. Nimuhumure, nyir'itorero arihagazemwo. Ninde waritunga urutoki? Niba uri muri Kristo ukumva Kristo ari muri wewe, humura. Ibyo bazaguha byose ntacyo bizagutwara, kuko Kristo wacu nyir'itorero arihagazeho, kandi igihe kizagera ryimure, aryishire, rizamuke rije mu ijuru.
ayo biravuga ngo nimubona ibyo bibaye kuzaba rukuramukwa ku isi. Reka mbabwire bene data, n'uyu munsi Kristo yagaruka. Imana ibafashe, Imana ibagirire neza, ibaha umugisha. Yari inshuti yanyu muri Kristo Yesu, Pastori Masomo Gabriel, kuri uyu murongo wa Masomo TV. Ngaho mukomere kandi mukomeze n'abandi, muhumure, Kristo nyiritorero araturinze. Reka dusenga Imana. Turagushimiye Mwami Yesu, wewe nyiritorero, wewe urihagazemo kandi rikaba ryubatswe hejuru yawe, amarembo y'ikuzimu ntacyo azaritwara. Komeza itorero ryawe, komeza intama zawe kuzageza uriya munsi ubwo uzaryishira ridafite inenge n'ikizinga. Ni mu izina rya Yesu, amen.